稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别啊卡图苏珊娜西yesashimwe bene data uyu ni umunsi mwiza umunsi w'ibyishimo ku itorero ry'Imana ku isi hose uyu munsi urakomeye umunsi wa Pentecote nkuko mubizi niho itorero ryavutse niho ryavutse umwuka wera amaze kumanukira intumwa aho zari ziri mu cyumba cyo hejuru aho Yesu yari yababwiye gutegerereza umwuka wera rero amaze kumanuka nibwo bambitswe imbaraga batangira umurimo itorero ryavutse kuri uwo munsi niyo mpamvu twishimye niyo mpamvu tunezerewe niyo mpamvu amashimwe yabaye menshi kubera ko umwuka wera arakora ubwo rero turanezerewe tunejejwe kandi n'umwanya mwiza tugezemo wo kumva ijambo ry'Imana birumvikana turavuga ku mwuka wera kuko ntabwo twariho kumuvugaho kubera ko tuzi agaciro ke tuzi umumaro we mwakoze kuza mu nzu y'Imana Imana ibahe umugisha intambwe zose mwateye Imana izibahere umugisha mbere yo kumva ijambo ry'Imana rero mu minota mike tugiye gufata reka tubanze dusenge mwami Yesu turagushimye kuko umunsi mwiza waduhaye uyu ni umunsi ukomeye umunsi wa Pentecote utwibutsa uburyo umwuka wera yamanukiye intumwa itorero rigatangira abantu bamaze kwambikwa imbaraga turasabye rero ngo natwe izo mbaraga twongere tuzambare bundi bushya umwuka wera yongera twuzure bundi bushya kugira ngo tugire ibyo dukora bishya mu mibereho yacu kandi no mu murimo w'Imana wakoze rero kuzana mu nzu yawe Imana wakoze kubwa intambwe waduteje warakoze kandi kuturinda Mana natwe tuguhaye icyubahiro tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe Mana uyu mwanya tube mu mwanya w'umugisha twunguke byinshi mwuka wera atwungure byinshi atwungure ubwenge aduhaze ubumenyi kugira ngo tubashe gukora ibishimwa nawe urakoze rero tuguhaye umwanya wa mbere mu bugingo bwacu nanjye ugiye kuvuga ijambo mwami ntaba ari njye ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru urakoze rero ngo inubane natwe muri byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen rero tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana mu minota mike tugiye kuvuga ku mwuka wera nk'uko nyine uyu munsi tubyibuka uko byagenze i Yerusalemu mu cyumba cyo hejuru intumwa n'abigishwa buzura umwuka wera bahabwa ibyasezeranijwe tugiye kuvuga ku ngingo enye twihuse cyane ingingo ya mbere umwuka wera ni iki ingingo ya kabiri umumaro w'umwuka wera ingingo ya gatatu impano z'umwuka wera ingingo ya kane imbuto z'umwuka wera turabinyuramo twihuse kuko mu by'ukuri turabizi ijambo ry'Imana turaribwirwa kenshi ariko ni ukuvuga ngo uyu munsi nyine nk'uko umwuka wera abiduhaye nyine kuko umwuka wera arakora umwuka wera ni iki cya mbere cyo umwuka wera ni imbaraga umwuka wera ni imbaraga nk'uko nyine tubisoma mu byakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa munani turahazi cyane havuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira muzaba abagabo wo kumpamya guhera nyine i Yerusalemu Yudaya no kugeza ku mpera y'isi rero umwuka wera ni imbaraga umwuka wera ni imbaraga zikorera mu bizera umwami Yesu abakiriye umwami Yesu nk'umukiza n'umwami w'ubugingo bwabo izo mbaraga barazifite kubera ko buri gihe iyo wakiriye Yesu iyo wihanye ibyaha byawe byose ugahitamo gukizwa ukakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe ukamara amazi ukayoboka iyo nzira umwuka wera ahita yinjira umwuka wera yinjirana na Yesu ubwo nyine izo mbaragwa ukazambikwa umwuka wera ni umufasha umwuka wera ni umufasha ufasha nyine abakijijwe Yesu yaravuze ati nzabohereza umufasha ati ni byiza ko ngenda kubera ko nintagenda umufasha ntazaza
Urumva Yesu yabanaga n'abigishwa be abigisha yakoze ibimenyetso byinshi cyane bitangaza ariko igihe kigeze nyine byari ngombwa ko agenda ariko aravuga ati ntabwo nzabasiga nk'imfubyi muhumure muhumure ntabwo nzabasiga nk'imfubyi nzabohereza umufasha Mwuka wera ni umufasha Mwuka wera ni umujyanama umujyanama wacu niwe utuyobora niwe utugira inama n'umuyobozi Umwuka wera ni ikimenyetso nyine kiranga abakijijwe Mwuka wera ni ikimenyetso ingwate yaduhaye umwuka nk'ingwate yaduhaye umwuka wera nk'ingwate n'ikimenyetso Imana idufashe Mwuka wera rero ariho kandi arakora rero tugiye kuva ku mumaro w'umwuka wera Mwuka wera ni umuyobozi Yesu yaratubwiye Mwuka naza azabayobora mu kuri kose akamaro k'umwuka wera nako kutuyobora ibyo tubimenye kandi twemere kuyoborwa nawe twemere kuyoborwa n'umwuka wera umwuka wera ni umwigisha aratwigisha akamaro ke nako kutwigisha akaduhishurira nibyo Yesu ngo atabuze kuko yaravuze ngo umwuka azabigisha nibyo njyewe ntavuze byose ariko umwuka wera azabigisha umwuka wera rero aratwigisha ikindi undi mumaro w'umwuka wera umwuka wera tumenyesha ibyenda kuba buryo umwuka wera niwe muhanuzi w'ukuri niwe utubwira ibyacu umwuka wera aduhishurira ibizaba ikindi mwuka wera tumara ubwoba mwuka wera tumara ubwoba tukavuga dushize amanga tugakorera imana dushize amanga nta bwoba muribuka ko mbere nyine bakimara gufata Yesu abigishwa bagize ubwoba nyine baratatana barahunga Yesu arapfa Yesu arahambwa abigishwa bagira ikibazo intumwa zigira ikibazo zirigunga ari nayo mpamvu yababwiye ati agiye gusubira mu ijuru yababwiye ati mwe mugume mu murwa kugeza ubwo muhabwa ibyasezeranijwe ni ukuvuga ngo umwuka wera noneho yaraje abamara ubwoba bwa bwoba bwo kuvuga Yesu bwa bwoba bw'ukuntu bari bumva bazatotezwa bumva nyine bazabizira n'ibyose ariko umwuka wera bagezemo yabamaze ubwoba tugomba kuvuga Yesu nta bwoba Imana ishimwe umwuka wera yatumara ubwoba atumara ubwoba rwose bene data ubwoba ntibushire nta nicyo tugomba gutinya nta nicyo tugomba kwikanga kubera ko umwuka wera arahari ngo atumara ubwoba umwuka wera niwuzura abapfuye ngiyazuye Yesu umwuka wazuye Yesu niwe natwe uzatuzura umwuka wera niwe uzatuzura umwuka twahawe nk'uko turimo ubwo twamara kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza wacu uwo mwuka niwe uzatuzamura akandi kamaro gakomeye uwo mwuka azatuzura ikindi niwe uzatuzamura hazaza mukaba afite umwuka wera itorero ubwo rizazamurwa itorero rya Kristo umwuka wera niwe uzarizamura kubera ko umwuka uri muri Yesu umwuka uri ku Mana umwuka wa Yesu umwuka w'Imana bwe niwe uzakonekta n'umwuka wera utubamo bikururane tuzamuke rero umwuka wera afite akamaro gakomeye tugomba kumwubaha ntabwo turi butinde nitugera rero ku mpano z'umwuka wera turagenda dusome mu Bakorinto babiri igice cya mbere umurongo wa 12 duhere ku murongo wa mbere tugeze wa 11 rekaho tubasome impano z'umwuka wera mu Bakorinto ba mbere igice ni
abakorinto ba mbere igice ni cya 12. Reka duhere ku murongo abakorinto ba mbere igice cya 12. Reka duhere ku murongo wa kane, duhere ku murongo wa kane kuko turi bwihute. Haranditse ngo icyakora hariho impano z'uburyo bwinshi ariko umwuka n'umwe, kandi hariho uburyo bwinshi bwo kugabura iby'Imana ariko umwami n'umwe, hariho n'uburyo bwinshi bwo gukora ariko Imana ikorera byose muri bose ni imwe, umuntu wese agahabwa ikimwerekanaho umwuka ngo bose bafashwe. Ahangeze ku murongo wa 8 rero mutega amatwi. Umwe aheshwa n'ijambo ry'ubwenge n'umwuka, ijambo ry'ubwenge. Undi agaheshwa n'uwo mwuka ijambo ryo kumenya. Ubwenge no kumenya ibintu bibiri. Undi agaheshwa n'uwo mwuka kwizera. Kwizera ni impano y'umwuka wera. Undi agaheshwa n'uwo mwuka impano yo gukiza indwara. Ibyo murabizi cyane. Undi agahabwa gukora ibitangaza. Undi agahabwa guhanura. Undi agahabwa kurobanura imyuka. Undi agahabwa kuvuga indimi nyinshi. Undi agahabwa gusobanura indimi. Ariko ibyo byose uwo mwuka umwe niwe ubikorera muri bo, ugabira umuntu wese uko ashaka. Mwabyumvise, impano z'umwuka wera ziratandukanye ariko umwuka uzitanga ni umwe, kandi ngo agabira buri wese uko ashaka. Umwuka wera agabira buri wese uko ashaka. Ni ukuvuga ngo niba utavuga mu ndimi ntugire ikibazo. Ntabwo umwuka wera yabikugabiye. Niba udafite impano yo gusengera abarwayi ntugire ikibazo. Hari indi mpano Imana yaguhaye, iyo nayo iha abandi. Niba utazi kurobanura imyuka si ikibazo, hari undi ubifite. Niba udakora ibitangaza ngo usenge ibitangaza bikoreke si ikibazo, hari abandi babifite. Aha tunabyumve neza, ibitangaza birakorwa mu mbaraga z'umwuka wera. Ibitangaza biraba. Ntimukabyitirire rero abandi cyangwa indi myuka. Jambo ry'Imana turaryumvise. Umuntu ashobora gusenga ibitangaza bigakoreka. Ushobora gusengera impumyi igahumuka. Ushobora gusengera umuntu utagenda akagenda. Ushobora gusengera n'uwapfuye akazuka. Imana idufashe cyane. Ubihawe n'umwuka wera. Ni impano y'umwuka wera. Agabira buri wese uko ashaka. Imana itugirire neza. Impano z'umwuka wera ziratandukanye kandi zirakora mu itorero. Aha ngaha izi mpano bavuze ni impano mu buryo nabisobanura gute rero. Kubera ko impano z'umwuka wera ni nyinshi. Ni nyinshi cyane. Ni nyinshi cyane. Hari nk'impano yo gusura abarwayi, iyo ni impano. Hari impano yo gufasha abababaye, iyo ni impano. Impano yo gutanga, umuntu akagira impano yo gutanga rwose. Impano yo kwakira abashyitsi, urumva ni nyinshi. Impano z'umwuka wera ni nyinshi. Hari abo bavuze nkeya. Muri iri jambo dusomye ntabwo bazivuze zose. Hari impano yo ni nyinshi cyane. Impano yo kuririmba, ntabwo bose ariko bayifite. Abantu bose ntabwo ari abaririmbyi, ariko hari impano yo kuririmba. Impano yo kuvuga ubutumwa. Impano yo gusoma ibyanditswe byera rwose, umuntu akaba yajya imbere agasomera abantu igice ukumva bigenze neza, undi yajya ukabona atangiye kubivangavanga kandi azi gusoma yarize. Imana idufashe. Impano ni nyinshi. Hari umuntu ugira gutya agahabwa impano yo gukora isuku mu rusengero, nayo ni impano, undi atabihawe. Impano yo gukora dekorasiyo mu rusengero. Impano yo kubona ikibura mu rusengero ukakizana. Impano ni nyinshi. Aha bavuze nkeya, impano ni nyinshi. Gusa icyo nshima ni uko umuntu wese ukijijwe, umuntu wese wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe,
agira ikintu byanze bikunze kimwerekanaho uwo mwuka. Umuntu agira ikimwerekanaho uwo mwuka kugira ngo abandi bafashwe. Abantu ndahakunda cyane. Mwene data zirikana, n'icyo ufite gifasha abandi. Haba mu itorero usengeramo, haba no muri sosiyete bisanzwe, haba no mu miryango bisanzwe. Mwuka wera arakora hose, ntagarukora ngo akora mu rusengero gusa. Ntabwo Imana ari zo gukora mu rusengero gusa, impano z'umwuka wera zikora hose. He, mu buzima bwacu bwa buri munsi, impano z'umwuka wera zigomba gukora. He. None mwene data, ikibazo ni iki ngo? Ni iki kikwerekanaho ko ufite umwuka wera gifasha abandi? Bishatse kuvuga ngo turi ingingo zitandukanye ariko zuzuzanya. Ni iki gifasha abantu ukora mwene data? Ni iki aho abantu batekereze? Niba ntacyo uri kubona rwishurirwa ugishake, kuko ugomba kugira ikintu cyerekana ko uwo mwuka ufite. Niba warakijijwe koko, niba warakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ugomba kugira ikintu kigaragaza ko uwo mwuka ufite. Kuko umwuka wera ni ikimenyetso kiranga abakijijwe. Umwuka wera ni cyo kimenyetso. Umwuka wera ni yo ngwate y'agakiza. Ni cyo ufite mu nzu y'Imana, ni cyo ufite muri sosiyete, ni cyo ufite muri famiye, ni cyo ufite mu buzima busanzwe, mu kazi ukora, ni cyo ufite kikwerekana uwo mwuka. Aho hantu hatekereze cyane. Buri muntu agomba kugira ikimwerekana uwo mwuka, kandi gifasha abandi. Tubyumvikane, gifasha abandi. Tugomba kubaho dufasha abandi. Imana ishimwe cyane. Reka twigire ku mbuto z'umwuka, nazo turajya kuzisoma mu Bagalatiya nk'uko tubizi. Imbuto z'umwuka wera, reka tuzisome nazo. Ni mu Bagalatiya igice cya gatanu, umurongo wa 22-23. Reka tuhasome naho. Ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo, ibyishimo n'amahoro no kwihangana no kugira neza n'ingeso nziza no gukiranuka no kugwa neza no kwirinda. Ibimeze bityo nta mategeko abihana. Mwazumvise, imbuto z'umwuka wera twari tumaze kubona impano umwuka wera tugabira. Noneho tumaze kubona izo mpano umwuka wera yaduhaye, tuzeramo imbuto. Umwuka wera yamaze kuduha impano, izo mpano z'umwuka wera nizo zituma twera imbuto. Imbuto z'umwuka wera, mwazumvise, tugomba kuzera. Bantu bakazidusoromaho, bantu bagomba kudusoromaho imbuto z'umwuka wera, zikabafasha, zikabaryohera. Urukundo urwo rwa mbere. Ibyishimo, abakijijwe turangwa n'ibyishimo. Amahoro, amwe Yesu yaduhaye atatangwa n'isi. Amahoro agomba kuturanga. Kwihangana. Ampagararaho cyane. Ijambo kwihangana ndarikunda. Ijambo kwihangana riranga umukristo. Ijambo kwihangana ni imbuto y'umwuka wera. Kubera ko ibihe duhagazemo bidusaba kwihangana, ni imbuto y'umwuka wera. Kandi hahirwa uwihangana akageza imperuka, kuko niwe uzakizwa. Hahirwa uwihangana ibimugerageza, kuko namara kunesha azambikwa ikamba ry'ubugingo. Kwihangana mpavugaho cyane. Nzi agaciro kabyo. Imana itugirire neza. Kugira neza, ingeso nziza, kugwa neza, ibintu bijya gusa. Kugira neza, kumunyamahoro, kurangwa n'ingeso nziza, abantu bose bakagusoromamo iyo mbuto y'ukumugwa neza. Umuntu wese akumva yagusanga, akumva yakugisha. Umuntu wese akumva aragukunze, akumva aragushaka, akumva aragukeneye. Uri umugwa neza. No gukiranuka, kwirinda ibyaha. Gukiranuka ni imbuto y'umwuka wera. No kwirinda. Kwirinda ni ikintu gikomeye. Kandi kwirinda bigiye binanira abantu mu gihe cya none, ariko bene data turasabwa kwirinda. Umwuka wera ni imbuto tugomba
kwirinda ni imbuto y'umwuka wera tugomba gushyira imbere cyane mukajya utekereza ibintu ngiye kuvuga ibintu ngiye gukora ibi bintu ese ntangaruka rero abantu bafite ikibazo gikomeye cyane abantu bahangana abantu biyemeje kujya bahangana n'ingaruka z'ibyo bakoze kubera kwanga kwirinda kuko iyo utirinze uhangana n'ingaruka z'ibyo wakoze z'ibyo wavuze z'ibyo ariko abantu birinze ingaruka zaba nkeye kuko ingaruka se ni nk'ibihano ni ingaruka zirababaza rero kwirinda ni byiza kwirinda hari n'ibyo bavuga mu buryo busanzwe bwa kinyarwanda ngo kwirinda biruta kwivuza aho kugira ngo urware wivuze wakwirinda indwara naho bishoboka rero ahangaha mu kwirinda ibyaha aho kugira ngo uhangane n'ingaruka z'ibihano by'ibyaha uba waguyemo wakwirinda nibyo byiza kwirinda rero ni imbuto y'umwuka wera ahantu tubatekerezeho cyane imana idushobozi twambike imbaraga zo kwirinda kuko iyo wirinze uba wigiriye neza ariko iyo utirinze uba wihemukiye rero nababwiye ngo ntabwo turi butinde ariko twagomba kuvuga ku mwuka wera twabivuze kandi mwuka wera icyo ari cyo umumaro w'umwuka wera impano z'umwuka wera n'imbuto z'umwuka wera tubivuze muri make ariko mwuka wera dushoboze kubyumva kandi umwuka wera adushoboze kwambara imbaraga zo kwera imbuto zikwiriye abihane bene data imana ibaha umugisha imana ibagirire neza n'abazadukurikira nyuma kuri Kwizera Yesu TV nabo tubasabiye umugisha w'imana namwe mugubwe neza twese twemere kuyoborwa n'umwuka wera twemere twigishe twemere kugendera abatuganisha kugira ngo duheshe imana icyubahiro kugira ngo umufasha twahawe twe kumubabaza kubera ko ikoze ibyaha ubabaza umwuka wera hari igihe yigendera akakuvamo iyo washayishije rwose wagiye mu byaha wamunaniye nawe hari igihe aguhunga noneho ukamera nk'igicamu cye ukabura amahoro ukajya ugenda nk'aho utaza aho ujya kubera ko umwuka wera yamaze kwigendera ariko iyo wihannye ugaca bugufi ugasaba imbabazi ukarinda imana mbabarira umwuka wera aragaruka umwuka wera afite umumaro ukomeye cyane hariho ikindi ntavuze kandi gikomeye mu mumaro w'umwuka wera umwuka wera aradusabira kubera ko tunihira imihigo myinshi kuko ntituzi gusaba neza muri ya masengesho yacu ya buri munsi ntabwo tuzi gusenga uko bikwiriye ariko umwuka wera aradusabira kandi tunihira imihigo myinshi akayungura amasengesho yacu akazamuka ameze neza ni ikintu nacyo gikomeye rero umwuka wera tumwubahe umwuka wera tumwumvire tujye tuyoborwa nawe nibwo ibintu bizagenda neza mwakoze kuza mu materaniro imana ihaze kwifuza kwanyu imana ibabere mu byanyu nkuko mwabaye mu byayo reka dusenge imana turagushimira mwiza urakomeye uri hejuru ya byose uyu munsi wa pantekote tubere umunsi w'umugisha umunsi wo kunguka mwuka wera yongera twigaragarize mu ndi bushya yongera twuzure imbaraga z'umwuka wera zibe muri twebwe twemere kuyoborwa nawe mwuka wera tuyobore kandi twemere kwakira impano ze izo dufite tuzikoreshe kandi zidufashe kwera imbuto z'umwuka wera kugira ngo tubashe kubaho ubuzima bunezeza imana urakoze rero kubwira ijambo reka rishore imizi mu mitima yacu twebwe abaryumvise n'abazaryumva nyuma bazafashwe naryo kandi icyubahiro gikomeze kuba icyaha ibihe bidashira byose tubisabye mu izina rya Yesu Amen. Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sima